Iyi miryango ivuga ko itunzwe no gusabiriza mu baturage ngo akenshi babimye cyangwa bakaburaho baca inshuro ngo barataba bagasasa bakaryama bo ngo kurya kabiri kuri bo ni inzozi abana bacu imibereho mibi bagira nuko batiga ngo bafate abana igihe cyo mu ishuri ndi bafate kubera kutagira ibyo kurya bakadusubiza hasi ntago tworohewe kuko twebwe kuko ntacyo kurya twebwe turya rimwe ku munsi nta muntu hano ukomeye tuzubamo twese turi kimwe turira ku isaha imwe uko tubayeho mbega gutya nta n'icyo tugira cyo kurya tujya tuvuye gusabiriza uwo mu mujyi iyo ngiyo mu bahinze nyine wanasanga nk'uko nguko ufite akazi ukaba wamufasha akaba yaguhereza n'icyo abana barya nta n'ubundi buzima tubayemo mwebwe hano tugiye gupfa n'impamo reba nk'ubu nariye ubu sinzi ko ndi buronge ntacyo ndi bubone umukecuru wanjye yo nubundi niryasabiriza rirakomeje isabiriza rirakomeje nubu baracyasabiriza kandi umuturage nyine agiyeho nubundi amufunda nk'inkondo z'imyumbati akareba kugira ngo azigurishe akavuga ati yihitize nazigurisha akagenda akagura ibyo bibogeri mu isoko byenda nazo zirahenze ni ugushyiraho nyine utungana dutya urutoryi rwa bagira urutoryi rumwe kandi unyuze ntibyizeze ngo ntako tubayeho nabonye ibintu bino byarapanze urajya mu isoko wajya kugura ibijumba imyandiko ibiri y'ibijumba ni amafaranga 500 rero umwandiko umwe ni amafaranga 500 ubwo urumva haba hariho ibijumba bitandatu ubwo bijumba bitandatu rero nk'aba bafite imishwi y'abana ntabwo wamenya mubyeyi uko tubayeho nta nuko n'ubundi niyiyongotse yongera tuzamure turi abanyarwanda nk'abandi ni ukuri kw'imana twararengana inzara yonyine urebye uko tuba tumeze mana yanjye ni nyagasani nzi ibyatsi icyo twajyaga tujya ni ibihama twajyaga tujya mu mashyamba amasuka yacu yose barayatwama bakaba basaba ko bahabwa ibyo kurya cyangwa bagahabwa akazi kuko ubuzima bwabo butaboroheye kw'imana bakadushakira n'iyo myumbati twayirya tuyibonye nubwo bajya baterura umuntu n'ikiro cy'ibishyimbo basagapfa gutamiza nitwe tuvuta utarebe ko tuzananirwa baduha n'imirimo n'ibikorwa twakora twakora ntabwo wananirwa kutaba wakora wabonye icyo ukora nta kazi tubona nta hepfo nta haruguru ni uko twaheze mu bwigunge n'ubundi bwigunge bwacu ntabwo tuzabuva na VUP ntayo baduha ari nako kazi byibura umuntu arakagenda abona akorera igihumbi iyo ugiye byibura ugakorera menshi nayo 500 urayagura ibijumba kandi n'inzara yaraje mu bantu nawe n'umugabo muri 9 ibijumba bya 500 byatumarira iki mu bantu umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibiriga Niseti avuga ko bari muri gahunda yo gufasha abatishoboye kandi n'aba mateka yasigajwe inyuma nabo barimo ubundi muri gahunda z'akarere hari gahunda zo kwita batishoboye mu by'ukuri ntekereza ko n'ubundi nabo tubashyira muri gahunda z'abatishoboye kandi tugera ahantu henshi hatandukanye muri abo nabo rero ntekereza ko badakwiriye gusigara inyuma nabo bakwiriye kujya muri gahunda zaba muri social protection kuko dufasha abanyarwanda bose muri gahunda cyane cyane tumazemo iminsi yo gukemura ibibazo by'abaturage tunabegera ariko wenda by'umwihariko hari n'indi gahunda twatangije yo kujya ku rugo ku rundi dusura abaturage nabo rero twabashyira muri gahunda yo kubageraho mu rugo mu rugo iyi miryango ivuga ko irembejwe n'inzara ivuga ko mbere bajyaga bajya gushaka ibihamo mu ishyamba
ariko ubu ngubu ngo nabyo byarabuze. Akimana Ernest, BTN TV, mu Gatsiro mu karere ka Rusizi. Ana Ernest, reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba aho ubuyobozi bw'umurenge wa Rurenge mu karere ka Ngoma butangaza ko nta muturage ugomba kuba mu cyiciro cy'ubudehe atishimiye, ndetse ko ngo habaye hari n'uhari yabagana bakareba niba koko arengana bakamuhindurira. Ibi bakabitangaje nyuma y'aho hari abaturage batuye muri uyu murenge bari bagaragarije BTN TV ko bashyirwa mu byiciro ngo usanga bidahuye n'ubushobozi bwabo. Umuyange Jean Baptiste: Nge nisanze mu cyiciro cya gatatu. Baraje baratubwira ngo twebwe aho mwibonye niho n'abaturage baranze ngabo mba mu kibanza cyonyine, ariko ndi mu cyiciro cya gatatu nyimazemo imyaka iki. Ni nyuma y'inkuru twabagejejeho y'abaturage batuye mu kagari ka Rwikubo ni mu murenge wa Rurenge uherereye mu karere ka Ngoma, bataka ko bashyirwa mu byiciro by'ubudehe batagakwiriye kuba barimo, ndetse ibi byiciro bakabishyirwamo batabanjije kubibamenyesha kuko ngo bashiduka babyisangamo. Uko niko babisobanuraga. Noneho nanone icyaho gusetsa, hari ubona ahari ugasanga we akurenza hari na ugaha akazi buri munsi ucinshuru iwe, ugasanga wari mu cyiciro cya kabiri tujya kwa muganga, niba tugeze ikibungu ugasanga wowe uri muri ishuru ugurisha isambu, kandi igihe nta niyo mfite. Ubu kugeza uyu munsi mfite ikibazo ni ugupfa. Ndi mu cyiciro cya gatatu rwose nabyiza gutya nyisangamo. Aravuga ati abantu bose mugende ku kagari mujye kwirira mu byiciro, abaturage bakagenda bakajya ku kagari bakireba aho bamaritse nyine ku kagari. Noneho ko umuturage aramanuka, ese jyewe bashyize mu cya gatatu kubera iki? Atese umudugudu bamuhaye ikireba runaka bamushyize mu cya mbere, kandi ni umukungu afite butike. Ngende umuntu ujya guhingiriza se ndabigenza gutu? Nkatwe babakeneho nta kintu wavuga kuko udafite akantu wamuha. Ubwo nyine bapfiramo bakagenda bakaguma mu mudugudu icyicaro bamwe bakagikomeza. Icyo bisabiraga inzego z'ubuyobozi nuko bamanuka bakareba imibereho babayemo bakabasha kuba babashyira mu byiciro bibakwiriye. Turasaba rero ko icyo kintu cyavugururwa tukarenganurwa. Ngewe rero icyo nisabira, tutitaye wenda ku muyobozi runaka, nibaze batugereho barebe nahondi n'umuyobozi baho turi. Noneho barebe niba ruzigana koko ibyo yavuze bamwe abeshya ajya aho agomba kujya. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rurenge kuri iki kibazo cy'aba baturage yavuze ko bidashoboka ko hari umuntu washyira umuturage mu cyiciro adakwiriye, ndetse avuga ko biramutse hari n'uwo byabayeho akwiye kubigaragaza hagasuzumwa niba koko akwiye guhindurirwa icyiciro cye cy'ubudehe. Nta muntu uba mu cyiciro atabwoyewe kukubwira ko ari mu cyiciro atarimo bitari byanasohoka. Iyo makuru yaba yakubura he ko bitari byasohoka ngo bibe ofisho amenye amaherereye? Turacyagendera ku byiciro bya kera ariko uburyo byakorwaga kuko ntiyumva nta muntu ushobora gufata undi ngo amushyire mu cyiciro adakwiye kuko nta nyungu yaba abifitemo. Abaturage nibo bavuga bati runaka koko tugendeye ku bishingirwaho kugira ngo umuntu aba ari mu cyiciro iki n'iki, turabona runaka yajyanye icyiciro cya mbere utabyishimiye. Nanone habaho uburyo bwa complaint bwo kurekarama, hakabaho uburyo bwo kurekarama nanone undi rwego abantu bakicara bakareba bakabatise koko uyu muntu dushingiye ku ibi n'ibi yaba yaragiye mu cyiciro kitari cyo cyangwa yaba yaragiye mu cyiciro kimwe. Numva rero nta muntu bashyira mu cyiciro kitari cyo. Ibi byiciro by'ubudehe nibyo bigenderwaho muri gahunda zitandukanye zigenewe abaturage, harimo nko kwishyura umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza, akaba ariho usanga umuturage ushyizwe mu cyiciro atagakwiriye bishobora kumugiraho ingaruka zigiye zitandukanye. Dore ko iki kibazo atari muri uyu murenge gusa kigaragaye, ahubwo no mu bindi bice usanga abaturage batishimiye ibyiciro by'ubudehe bashyizwemo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Ngoma. Aba ni abaturage batuye mu umunsi wawe ukwiriye kugenda neza, ariko ntiwatuza umwana wawe ataguwe neza. Gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda, ahubwo ibyinshi bigenda nabi. Umwana wambaye pampa itari ya kalite ntatuza ngo ahe amahwemo mu mubyeyi. Ese wakora iki ngo ibyo bikemuke? Icya mbere ni amakuru aguha igisubizo wifuza.
icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za baby steps. Pampa ya baby steps iri hariye kuko ifite wetness and cater, tukaba rutubabi tw'icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana ayikoresheje cyangwa atarayikoresha. Iyo umwana ayikoresheje utwo tubabi dusibamaho, naho yatarayikoresha tukaba tukigaragara. Umwana wambaye pampa ya baby step ahora n'akanyamuneza bigashimisha umuryango. Umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za baby steps. Pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nkubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na private link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane, waduhamagara kuri 0788 42 45 cyangwa 0788 64 54 58. BTN turayoboye muri services za live. Urabona ukuntu iyi vewiti ya Land Cruiser isheramye, ukuntu bambitse ibigo noneho byo birarenze we. Ni muri Keza Shop, duhamagare kuri 0788 63 39 33. Duhindura imodoka tukazi ubundi buranga buhebuje dukoresheje ama body kit, body parts na interior design biva muri Japan na Dubai. Duhindura imodoka zikuze tukazigira nouveau modeli bitewe n'izarizo. Amatara, ama parashoke, ama huse, ama radio, ama jante, ama pine, ama tapi, imireko, marche pied, byose tubyambi kinyabiziga cyawe. Dusanga aho dukorera mu Gatsata, ujya kuzamuka mu cyerekezo ahari station ya essence kuri pompe ya petrole. Uzasanga icyapa kinini cyanditseho Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 63 39 33. Babyeyi, umwana watsinze neza akwiriye gushimirwa, ariko kandi n'uwatsinzwe tukamwereka urukundo rumukangura ubwonko ubutaha agatsinda neza. Nimuze tubajyane kuri Bambino Super City mu myicungo igiye itandukanye y'abakuru n'abato. Abageni namwe ngaho kwifotoreza maze ubudasa bw'imyicungo bukababera urwibutso rw'ibihe byiza mwagize. Ibigo by'amashuri namwe afite muhuriye n'abana, iyo mubazanye ari benshi turabakaturira maze bakayigira amasomo menshi bitewe n'ibyiza bihatatse. Bambino Super City iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, umurenge wa Rusororo, wenda kugera mu mujyi wa Kabuga ni munsi y'umuhanda. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788 51 22 46. Makuru yacu reka mbibutse ko hari guca ku mbuga nkoranyambaga zacu harizo Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo, aho mu karere ka Ruhango umurenge wa Byimana hari abaturage bavuga ko ngo batunguwe no kubona ikigo gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi REG gikorera mu karere ka Ruhango ngo kije maze ngo kirandura imyaka yabo kuko bacishagamo umuyoboro w'amashanyarazi kugeza kuri ubu bakaba batarigeze bahabwa ingurane. Aho basaba inzego zitandukanye kubafasha bakaba bahabwa ingurane y'imyaka yabo bari bahinze, kuko kuri ubu batangiye kugirwaho ingaruka ngo n'iyi mibereho. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango busaba abaturage kubegera maze ngo bakabagezaho iki kibazo bakabafasha kugikurikirana. Mahoro Samson. Aba ni abaturage batuye mu mudugudu wa Gihinga ahazwi nko ku mujyajyaro mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango. Aba baturage bavuga ko ngo bamaze imyaka ibiri ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi REG ngo cyarabaruye imitungo yabo ngo kugira ngo bazanyuzemo umuyoboro w'amashanyarazi mu mirima yabo. Aba baturage bavuga ko ngo nyuma y'imyaka ibiri batigeze bahabwa ingurane bemerewe, bavuga ko ngo bakubiswe n'inkubwo babonaga abakozi b'iki kigo biraye mu mirima yabo maze ngo batemagure ibikorwa birimo urutoki, ikawa, ibiti byera imbuto ndetse n'ibindi. Aba baturage barabwiye BTN TV ko ngo batigeze bamenyeshwa ko ibikorwa byabo biri mu masambu yabo bizatemwa, ibyo bafata nk'akarengane gakomeye cyane kuko ngo bagakwiye kuba barategujwe bakagira ibyo basarura byamaze kwe. Ngenda nirukanka nsanga abantu benshi cyane abasore benshi n'imihoro myinshi barimo baratemagura, ndavuga nayo we niko murimo gutemagura, ni nk'aho byanyuze
munsi y'urusinga cyangwa hino gatoya nti nkaba ndaho hose mwahakwiri ngo tugomba kurutema tugomba kurutema ubwo nta kindi nasubije aho nyine ngo reba no mukuri amusaza ukuntu watugize ngo no mukwaye niko twagenze imyano ibirimo no kwana ibiri ibizamutse hejuru ibitoki byose by'imyano byose bararitse ase nibyo tudashoboye gutara batwonone bikomeye ku buryo nta tuzahera abafite imihoro abakozi ngo twabonaga bamanitse no mapoto Hevuga ko ngo uburyo ibikorwa byabo byatemwemo abaye kurengera dore ko ngo bagiye batema imboga nini kandi ngo kubgwaho bari barabari hazacishwa insinga z'amashanyarazi gusa n'abakozi ngo baregwa hari sinzi nibantu bamanitse zino si babitema bavuga ngo ngo nyine bidakora ku nsinga ariko rero banarengereye bafasha umuhanda mugari cyane narinzi ko wenda bazangiza ibiri munsi y'insinga ariko byafashe ikibuga Hangurane baraduha nicyo kibazo dufite. Eh. Niba baduhaga niyo ngurane bari batwemereye. Kibuze umuntu akabona icyo nawe yirwanisha ari uwo munyeshuri ari umwana byari bitu. Ngiyewe. Ngiye bambariye 1,500 na bingahe. Umwaga ni 100 bari badu. Gahubwo bagira ngo ni igitero banakwirwa urahunga. Eh. Uwabegera. Eh. Ekare kipanga po. Aba baturage bakomeje gutakambira ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango babusaba yuko ngo bwabakorera ubuvugizi maze bagahabwa ingurane dore ko ngo hari yaciye muri gihe kirekire cy'imyaka igera kuri ibiri babariwe batanya nta n'ijana barama njye mfite bajya baduha udupapuro twa gitanse turadufite tuzerekana nta na kamwe baraduha leta rwose katurenganwa naho ubundi hantu dusigaye ariko nyine bakaduha n'ingurane y'ibyo badukoreye ku ngubu yatwica rwose yatwica koko n'ibyo byari dutungiye abana ari ku ishuri ari mituweli ari icyo bato icyo dusaba ni ukugira ngo baduhe ingurane batwemereye nta kindi bavuga yuko ubundi bino bintu byagakozwe babanje guha abaturage ingurane ikwiye ingurane yabo ikwiye ku byo bari bwangize gutyo kuko nta wanga iterambere pe betura harengane nawe se ubusi tugiye gusonza yeba bino bitoki bararitse iminyagara iki banatubwiye ati mu cyumweru gitaha tuzaza mube musaruyemo ibyeze byose urabona birararitse nawe niba wabifotoye wabibonye ikintu twamugutumaho nuko yatuvuganira bakaduha ingurane meya bakaduha niyo ngurane bari babaruye bemeye Tumye umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugisha umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi mu karere ka Ruhango Rege ariko ntibatwitaba ndetse twabandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ntibabusubiza iyo badusubiza twari kubabaza byinshi ku by'iki kibazo abo baturage bakomeje kugenda bibaza Rusirwana Jean Marie Vianney ni umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere ku murongo wa telefone agana na BTN TV yavuze ko ngo iki kibazo yacyumva nyitangazamakuru ngo abaturage batigeze babegera ariko abamara impungenge ngo igihe cyose babegera biteguye kubakorera ubuvugizi ndetse bakabishyuriza ahubwo nk'abanyamakuru mwacyumvise mwaza kutubwira abaturage bafite icyo kibazo mukababwira bakagana ubuyobozi ko mu murenge wa Byimana nta muyoboro w'amashanyarazi mushya turimo kuhubaka niba mugihuza n'ibyo ngibyo ariko hari umuturage ufite ikibazo mwamubwira akagana ubuyobozi barushaho kumenya uko kimeze muri aka karere ka Ruhango akunze kumvikana abaturage mu itangazamakuru batakamba bavuga yuko ngo bangirijwe ibikorwa byabo nyamara ngo nibahabwe ingurane iyi BTN TV ngendi Mahoro Samsoni aha ndahazwi nko ku mujyajyaro ni mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango mu ntara y'amajyepfo Uru Samson ku munsi w'ejo abagore bakorera mu ruganda rutunganya kawa rwa Rwakofu rukorera hano mu mujyi wa Kigali bakoze igisa n'imyigaragambyo bavuga ko bakora akazi kavunanye kandi ngo bagahembwa amafaranga make bagasaba ko bakongererwa umushahara wabo dore ko ngo bahembwa amafaranga 1,000 ku munsi mu gihe ubuyobozi bw'uru ruganda bwatangarije BTN TV ko iki kibazo bakizi kandi ko ngo bagiye kubihindura Remy Gabonziza bagera muri batandatu ubwo bana 1,000 wagenda ukabahahiramo umuntu none hajya mu mihango nikame kubera gutora ikawa twiyemeje kudakora kubera ukuntu dukorera amafaranga makeye amafaranga dukorera rwa kofe nta kintu tumarira bajya bazanamo abazungu bakaza kudusura mu by'ukuri bazi yuko abazungu
tunywa amata tukaba duhembwa n'amafaranga 3000. Nahagana isamo ya z'igitondo nibwo bamwe mu bakozi basaga 200 bakorera uruganda rutunganya ikawa rwa Kofu ruherere mu murenge wa Gikondo bakoze igisa nk'imyigaragambyo basaba ko bakagombye kongezwa umushahara wabo nk'uko bamwe mu butwasanze bari gukora iyi myigaragambyo babidutangarije. Z'igihumbi n'imanyi muza kontagise cyagenda gutizaruye n'icyo ibibazo rero byaratorenze twatorenda gusarira muri ba ruganda noneho tukaza sa 12 byabandi arabaturuka za mageragere ubyibuka n'urugendo noneho tukaza hano mu note y'igihumbi noneho twagera tusohoka amasaha nyirizina nibyo tukonya tugasohoka mu yandi masaha ya saa 12 ntabwo twashatse kwigaragambya ahubwo twashatse kubera kayuko ikibazo turiho tugihurujeho turi twese igihumbi nawe uri umuntu mukuru igihumbi uzakishyiramo inzu wishyurira abana ishuri uhahe ibasa ibyo bintu urumva bishoboka ni akarengane rwose turabwirirwa no kurara tukarya amafaranga duhembwa muri rwa Kofi na camara abana bacu tubasiga bimirambara kubera amafaranga igihumbi igihumbi nacyo kitumarira ni ukuri kw'imana ikibazo dufite nicyo gutora ikawa tugataha saa 12 bakaduhembye igihumbi nta kintu kidufasha pe nta n'ikintu tugihamo ibintu byarahenze barangiza bakatwicira nijoro igihumbi nta kintu tugihamo kandi ari imirambo tugasiga abana ari imirambo nta kubagaburira bakaduhemba icyo gihumbi nta kintu kitumarira ubwo njyewe uwo munsi ndaburara n'abana nanjye ubwo nzarya ejo bundi ari uko yankoreye gukora amafaranga makeya bakirirwa badutoteza badutuka no mu guhembwa ni uguhembwa badusunika niba duhembwa icyo gihumbi saa 12 ugasanga abagore bari kubasunika bagwirirana bakagenda bagwirirana bakomeza bagaragaza imibereho mibi babayeho kuri ubu kandi byitwa ko bakora bari buzinduke bakabyiririrwa ukabijyana mu kazi ku giti cyawe urigomwa ukabwirirwa ukavuga abana bararya bino njyewe mukuru ntabwo ndi burye nari hariya abana ikibazo dufite baduhemba amafaranga make kandi dufite abana ibintu byarahenze dufite ikibazo cy'uko amafaranga baduhemba ari make ya ntacyo kitumarira twifuza ko baduhemba amafaranga 300 nk'ayo muyende umuntu akagenda agahaha none se niba umuntu ajyana igihumbi kikaba kitamuhagije ni akarengane bibiri cyangwa icyatanu umuntu noneho ajya mu mihango ntikame kubera gutora ikawa umuntu ahora turi ku mugongo buri munsi mu by'ukuri batwongeze basi bagera nka 3 cyangwa 4 ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi mukuru wa rwa Kofu ariwe Akibe Manuel maze adusubiza ko iyi myigaragambyo yakozwe n'aba bakozi yabateye igihombo ndetse anagaragaza yuko kuri ubu byihuse bagiye kuba babongeza umushahara wabo ntabwo ubundi myigaragambyo mu gihugu byemewe baba bafite inzira nyinshi babicishamo kuko bafite n'ababahagararira iyo baje gutoranya amakawa ni nayo buriya ku munsi dukoresha abagore hagati ya 600 na 800 n'abagore 800 ku munsi ni benshi kandi bagakora hafi umwaka wose oya urebye uretse nk'ikawa zari ziteganyijwe gutoranywa uyu munsi kandi nabo ibyifuzo byabo tubiha agaciro uretse ko twari dusanzwe tubizi ntabwo tubikora kuko bashatse nko kwigaragambya ukundi tunabyemera nta n'ubwo dufata icyemezo kubera ko bigaragambije oya kuko natwe ntitwemera imyigaragambyo ahubwo n'ubundi twari dusanzwe tubiganiraho twari turi hafi gufata n'icyo cyemezo kugira ngo tuzamure igihembo cyabo bitewe n'imibereho iriho muri iyi minsi ibi birakorwa kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda ibi bibaye mu gihe kuri ubu mu Rwanda uko bwije n'uko bukeye yaba ibiciro by'ibiribwa ndetse n'ibindi nkenerwa bikomeje kugenda birushaho kwikuba kabiri Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zaba zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo
abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15. Now yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza n'izi higa muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 63 ndege ububiko bw'amashiga 256 umuvuduko wa RAM y'amashiga 8 na Android ya 17 n'izindi nyinshi nka Camon 17 Pro Spark 7 ku giciro cyo hasi cyane tugashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye promosiyo ihebuje aho ukora telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza, hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 21 23 25. Muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Muri aya mezi y'impeshyi cyangwa se iki hakomeje kugaragara ibiza biterwa n'inkongi z'umuriro zitandukanye zitwara ubuzima bw'abantu zikanateza ibihombo. Mutura Rwanda, dore ibyo usabwa kwitwararika. Irinde gutwika amashyamba, ibyatsi cyangwa se ibiyorero. Zimye umuriro igihe cyose usoje ibyo wakoreshaga. Irinde gutuma abana kurahura. Kwitwararika ibikoresho byateza inkongi nka buji, ipasi, ibibiriti n'ibindi. Muvumvu, irinde gukoresha umuriro kugira ngo udateze inkongi. Kirazira kubika peteroli, lisansi na mazutu mu nzu cyangwa kubicururiza muri za butiki. Gutabariza ku gihe kuri nomero 111 na 0788 331 2024 cyangwa se nanone 0788 311 2020 z'ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi no kuzimya inkongi kugira ngo hakorwe ubutabazi bwihuse. Murakangurirwa kandi kugira ubwishingizi bw'inkongi z'umuriro. Ni ubutumwa bwa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA ku bufatanye na Polisi y'u Rwanda. Naho abikorera bo mu karere ka Rubavu bavuga ko kubaho umujyi wa Rubavu udatera imbere ari uko badashyira hamwe, bakaba bagiye kubikosora. Bakaba babitangaje mu rugendo shuri bagiriye mu ntara y'Iburasirazuba ndetse no mu majyaruguru mu mpera z'icyumweru gishize, aho batangaje ko ngo hibijye kubafasha gukora byinshi birushaho kubateza imbere ndetse no guteza imbere akarere kabo ka Rubavu. Mwaisha Patrick. Mu mpera z'icyumweru dusoje, abikorera bo mu karere ka Rubavu bakoreye urugendo shuri mu turere twa Nyagatare, Musanze na Kayonza. Bageze mu karere ka Musanze basobanurirwa ibijyanye n'uburyo umujyi wa Musanze urimo kuvugururwa, bakomereza mu karere ka Nyagatare gusura ibice bitandukanye bihatse amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu mu mwaka w'1990. Uyu ni Mugwaneza Moise, ni umuyobozi wa Garage Medical ikorera mu mujyi wa Rubavu. Nyuma yuko asuye indake y'umukuru w'igihugu yakoreshaga, avuga ko yigiye byinshi ku rugendo shuri bakoze cyane agendeye kuri iyi ndake umukuru w'igihugu yabagamo mu rugamba rwo kubohora igihugu. Ibi bikaba bimuhishusho yuko ibintu byose bishoboka agereranyije aho igihugu kigeze mu iterambere naho cyavuye. Urebye uko iriya ndake imeze, biduha ishusho ko ibintu byose bishoboka. Ntekereza ko nk'ubwanjye dufite igitekerezo cyo kwagura garaje nini cyane ku buryo buri mwaka twasohora abana b'abasore nk'ijana buri mwaka. Icyo cyaduteye imbaraga cyane kureba iriya ndaki yonyine gusa. Na Wakizimana Vedaste ucuruza amacumbi mu mujyi wa Rubavu yemeza ko icyaburaga ari ugushyira hamwe nk'abacuruzi kugira ngo bazamure umujyi wa Rubavu gere ku rwego bifuza. Icyo twabonye cy'ingenzi ni uko twese nk'abacuruzi dushyira hamwe tukabanza tukumva ko umujyaro wacu ari natwe tugomba kuwukora, ariko tugomba kugira icyo dukora kugira ngo urusheho gutera imbere. Nshimiyimana Jean Aime
agaragaza bituma umujyi wa Rubavu udatera imbere ngo yigiye ku Banyamusanze bamaze kugera ku rwego rushimishije bateza imbere umujyi wabo. Avuga ko Abanyarubavu hanini abifite bajyana imitungo yabo muri Kongo kuruta uko bateze iwabo imbere. Urebye Ruhengeri ni abantu twakurikiranye amateka yabo muri uru rugendo dusanga ni abantu bashyira hamwe cyane, ni amatiku bagira, ni abantu bumvikana, usanga n'inyubako zabo zifatanye nta kibazo. Mu gihe twebwe Rubavu usanga umuntu ujya kubaka ugasanga umuntu akubwira ngo siga metero, ugasanga twe nta bumwe dufite. Kindi nuko abo abakadufashije kubaka izo nyubako twita nk'abakire mu mugi wacu usanga imari yabo barayishoye muri Kongo, ugasanga rero biragoye kugira ngo umugi wacu turusheho kugira mwiza. Bagarutse ku isoko rya Gisenyi rimaze imyaka irenga 10 ritaruzura, naryo rikaba muri bimwe bituma uyu mugi wa Rubavu dindira. Uyu ni Niyonsaba Mabete Diodone, umuyobozi wa PSF mu karere ka Rubavu, yemeza ko baganiriye n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu uburyo bazamura iterambere ry'umugi wa Rubavu bafatanyije n'abikorera. Icyo kibazo burya icyaburaga ni imikorere n'imikoranire hagati y'abikorera ndetse n'ubuyobozi, irahari ariko ndavuga imikorere n'imikoranire ihamye. Nyuma y'uyu mwiherero rero ndumva cyangwa se ndemera ndashidikanya ko tugiye gukora neza, tugiye gukorana neza, tukajya inama mu byo tugiye gukora, bakatufasha muri gahunda zihari kuko tugomba gufatanya muri byose. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogwiri Defense avuga ko hagiye kubaho ubufatanye no korohereza abashoramari mu rwego rwo guteza imbere akarere ayobora, dore ko ubuyobozi bw'akarere butacanaga uwaka n'abikorera kubera kutabaha serivisi nziza no kubegera. Ibyo abikorera batawemye kugaragariza abayobozi bo ku rwego rwo hejuru basura akarere ka Rubavu. Hari byinshi twaganiyeho bijyanye n'isoko, kubaka isoko, basaba imikoranire hafi kugira ngo akarere kababe hafi, hanyuma ibisoko ryuzure. Nibyo kandi tubabyemeye, nibyo koko, aho bisaba imbaraga nkeya zishyirwemo ku mpande zombi, birumvikana, ndetse no mu bindi bikorwa bituma akarere kacu gatera imbere. N'ibindi byasabwe harimo n'ibindi bikorwa remezo, ndetse no kongera ishoramari mu karere kacu, kandi ni ngombwa kugira ngo uganire n'abashoramari cyane cyane ko aribo iterambere ririho bashyira mu bikorwa iterambere. Muri uru rugendo shuri abikorera bo mu karere ka Rubavu baganirijwe n'umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe n'abandi bayobozi batandukanye. Banasuye umupaka wa Kagitumba uhuza u Rwanda na Uganda, ahatangiriwe urugamba rwo kubohora igihugu, ndetse n'indake yakoreshwaga na Perezida Paul Kagame ubwo yari ayoboye urugamba mu mwaka 1990 kugeza 1994, basobanurirwa amateka y'uru rugamba n'uburyo rwatangiye. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Nyagatare, Kayonza na Musanze. Nandi makuru twabateguriye, umuturage wo mu murenge wa Nduba ni mu karere ka Gasabo aravugwaho gushumuriza imbwa umukarani w'ibarura warugeze ku rugo rwe mu gikorwa cy'ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire iri kuba mu gihugu hose. Ibi byabaye ku munsi w'ejo mu mudugudu wa Gatagara mu kagari ka Gasanze mu murenge wa Ndubaho mu karere ka Gasabo. Bivuga ko umugore wari mu gikorwa cy'ibarura yageze ku rugo rw'uwo muturage witwa Kanani akomanga agira ngo yinjire, banga kumufungurira, ahubwo bahita bamushumuriza imbwa ziramuruma, bavuga ko ngo nta burenganzira bwo kuhinjira afite. Amafoto yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga agaragaza uyu mubyeyi yarumwe n'imbwa ku kuguru hejuru y'ivi. Uyu mukarani w'ibarura havuga ko kuva ibarura ryatangira yajyaga yuhakimwa amakuru, bamubwira ko nta burenganzira afite bwo kuhinjira, agasaba ko nyiri iyi mbwa yamurumye ngo yamuvuza. Mu kiganiro kigufi igihe dukesha inkuru yagiranye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nduba Nibagwire Jean, yemeje amakuru havuga ko kugeza ubu wariwe n'imbwa harimo kuvuzwa. Ati bikimara kuba yahise ajyanwa kwa muganga arimo kuvurwa n'abaganga. Abajijwe ibijyanye no kuba wamushumurije imbwa yakurikiranwa gitifu, ngo Nibagwire yavuze ko ahubwo uwo muturage ari we urimo kuvuza umukarani w'ibarura wari umwe n'imbwa. Ikigo gihugu cy'ibarurishamibare cyatangaje ko kirimo gukurikirana iki kibazo mu bushishozi kandi kiri butangaze uko bihagaze. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabira
aherutse kwibutsa abaturarwanda ko bagomba gucungira umutekano bakarani bibarura n'ibikoresho byabo bazaba bafite, hasaba abafite amatungo nk'imbwa z'inkazi kwirinda ko ngo hari uwo zahungabanya. Kugeza kuri ubu iri barura ririni iba buri myaka 10 kuri inshuro rizaba rikurikiye andi ane yabanje arimo iryo mu 1978 mu 1991 mu mwaka wa 2002 no mwaka wa 2012 ari ryo riheruka. Kuvugwa hanze y'u Rwanda undi muntu ushinzwe amatora yapfuye mu gihugu cya Kenya, urupfu ngo rukarukira amayobera. Polisi ya Kenya iri gukora iperereza ku rupfu rw'umuntu wa kabiri ushinzwe amatora ku rwego rw'akarere muri aya matora aherutse kurangira muri icyo gihugu cya Kenya. Uwitwa Geoffrey Gitobu yituye hasi ahita apfa, ahubwo ngo yari arimo kuvurwa ku bitaro biri mu mujyi wa Nanyuki hagati mu gihugu cya Kenya. Gitobu yarashinzwe amatora mu karere ka Gicugu mu ntara ya Kirinyaga, iwabo wa Martha Karua, umukandida watsinzwe ku mwanya wa Visi Perezida ariko waregeye ibyavuye mu matora. Raila Odinga watsinzwe harushwa amajwi hatari menshi cyane na mukeba we William Ruto, havuga ko habaye amakosa akomeye mu majwi yatangajwe ko ngo hatajyanye n'amajwi y'ukuri yavuye ku biro by'itora mu gihugu. Kuri uyu munsi rero hakaba ariho batangaje ko undi muntu uri mu bayoboye igikorwa cy'amatora mu gihugu cya Kenya yapfuye urupfu rw'amayobera. Kuri uyu wa mbere rero ngo ari kumwe na Martha Karua n'abandi benshi babashyigikiye bagejeje ku rukiko i Nairobi inyandiko zitwawe n'imodoka nini, bavuga ko ari ibihamya by'ibyo bavuga. Uyu ni Raila Odinga uhakana ibyavuye mu matora. Urupfu rwa Gitobu rukurikiye urw'undi nawe wari ushinzwe amatora muri kamwe mu turere tugize umurwa mukuru Nairobi, wakorewe iyicarubozo maze akicwa nyuma yo kuburirwa irengero aho babarira amajwi. Murambo w'uyu waje kuboneka muri kilometero zirenga kuri 200 hugana mu burengerazuba bw'igihugu cya Kenya. Wafula Chebukati, perezida wa komisiyo y'amatora ya Kenya, mbere yari yavuze ko abakozi b'iyi komisiyo bateye ubwoba kubera ngo amatora yo ku itariki ya 9 Kanama hari ngo habagiye babatera ubwoba. Kugeza kuri uwo mugihe cyo gutangaza ibyavuye mu matora aho byaberaga ku murwa mukuru, habaye akajagari n'imirwano yahise ihagarikwa na polisi, aho bamwe mu bari bitabiriye igikorwa cyo gutangaza abatsinze aya matora bagaragaye baterana intebe muri iyo sare byari byabereyemo. Chebukati yavuze ko abanyapolitike bamwe bashaka ko ngo adatangaza ibyavuye mu matora, ndetse ko we n'abandi bakorana babiri bakomerekejwe nubwo ngo aterekanye ibimenyetso. Kugeza kuri ubu uyu ni umuntu wa kabiri mu bashinzwe ibikorwa by'amatora mu gihugu cya Kenya bitangajwe ko ngo yapfuye nyuma y'amatora yabaye muri iki gihugu cya Kenya, aho byatangajwe ko William Ruto hariwe watsinze amatora mu gihugu cya Kenya, ariko mukeba we Raila Odinga akaba yarateye utwatsi byavuye muri aya matora, aho kuri ubu ngubu yamaze no gushyikiriza ikirego urukiko rwo mu gihugu cya Kenya, aho benshi bari kwibaza ko aya matora ashobora no kuza gusubirwamo. Umurwa mukuru wa Ukraine Kyiv wahagaritse ibirori byo kwizihiza umunsi w'ubwigenge igihugu kibuka kwitandukanya n'ubutegetsi bw'abasovieti kubera gutinya ko Uburusiya bushobora gukora akantu. Ku munsi w'ejo umunyamakuru wa Al Jazeera Kyiv Teresa Bo yavuze ko ubuyobozi bw'umurwa mukuru wa Ukraine bwabushije ubwoko ubwo ari bwo bwose bwo guteranira hamwe mu gihe umuyobozi w'ingabo muri uyu mujyi ari gutegeka abashinzwe umutekano kwitegura guhangana n'ikibazo icyo ari cyo cyose cyavuka nk'ibitero bya misile na bombe. Aya mabwiriza aje nyuma y'uko perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky aburiye ko Moscow ishobora kugerageza ikintu kibi cyane mu gihe cyo kwizihiza isabukuru y'imyaka 31 y'ubwigenge kuri uyu wa gatatu tariki 21 Kanama,
ari nabwo igihugu kizaba kimaze igihe cy'umwaka kiri mu ntambara n'u Burusiya. Ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters bishingiye ku nyandiko y'ubuyobozi byavuze ko guhagarika ibikorwa rusange bifitanye isano n'isabukuru bizakomeza kugeza ku munsi wo kwa kane. Kivi iri kure yaho intambara irimo kubera kandi yagiye yibasirwa gake na misile z'u Burusiya kuva ingabo za Ukraine zasubiza inyuma igitero cy'u Burusiya cyo gufata umurwa mukuru muri Berurwe. Kugeza kuri ubu sibye Kivi mu mujyi wa Kharkiv, umujyi uherereye mu majyaruguru y'iburasirazuba, wakunze kwibasirwa n'ibisasu by'imbunda ziremereye n'umuriro wa za roketi. Aho meya wako gace yatangaje ko yongereye igihe kidasanzwe cyo gutaha nijoro cya saa kumi z'umugoroba kugeza saa moya za mu gitondo guhera umunsi wo kuwa kabiri kugeza ku munsi wo kuwa kane. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zavuze ko zifite amakuru ku Burusiya buteganya kugaba ibitero bishya ku bigo bya gisivile n'ibya leta bya Ukraine. Kuva ahangaha umukozi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wavuganye na Leta yagize ati dufite amakuru avuga ko Burusiya bugiye kongera ingufu mu kugaba ibitero ku bikorwa remezo bya gisivile bya Ukraine ndetse n'ibigo bya leta mu minsi iri imbere. Uyu muyobozi yavuze ko ibyo avuga bishingiye ku makuru y'inzego z'ubutasi. Kuri ubu rero umurwa mukuru wa Ukraine Kyiv ukaba wahagaritse ibirori byo kwizihiza umunsi w'ubwigenge igihugu kibuka kwitandukanya n'ubutegetsi bw'abasoviyeti kubera gutinya ko Uburusiya ngo ushobora gukora akantu, dore ko uyu hari umunsi wari kuzihizwa ku munsi w'ejo ku itariki 24 azaba ari kuwa gatatu. Reka twamaze mu kanya n'amakuru y'imikino. Ryajuru rya karindwi abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kiboneza mvugo kiboneye h'ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace. Usibye kuba horoshye kugera, hakaba hafite parkingi n'ubusitani byagutse, ni heza bihebuje ku bw'imiterere, imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera nk'imihango yose y'ubukwe, harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Si ibyo gusa kandi, kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo, amapartement na maison de passage, tutibagiwe sauna na massage, byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787, ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Mu rwego rwo gukarishya ubumenyi bw'abana bacu, Lycée de Rwankirezi yemeru Intwari TVET School babateguriye amasomo y'ubumenyi ngiro mu cyo bise TVET Time. Muri ayo masomo harimo Computer Application and Multimedia Production, Masonry, Tailoring, Hairdressing, Tourism, Food and Beverage Services, Culinary Art ndetse na Auto Transmission and Control System Technology. Ni buri munsi kuva kwa mbere kugera kwa gatanu, kuva ku isaha ya saa tatu za mu gitondo kugera ku isaha ya saa yine kuri BTN TV. Naho kuri B Plus TV ni ukuva ku isaha ya saa sita z'amanywa kugera ku isaha ya saa saba z'amanywa. Babyeyi, mushishikariza abana banyu gukurikira TVET Time. BTN TV na B Plus TV zirahari ku bwanyu. Yawa Limited ibazanira ibicuruzwa byose bya supermarket biva mu Burayi ku biciro byiza. Ibicuruzwa byacu biraboneka muri supermarket zose nka Sawa City, TD Mili ndetse n'ahandi hatandukanye. Tugurisha tukanaranguza ku biciro byiza bimwe mu binyobwa biva mu Burayi kandi bikorwa na Coca-Cola. Igabanyirizwa muri iki gihe ridasanzwe kugera kuri 20% ku gakarito kamwe ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Ntucikwe, duhamagare kuri 0794 443 2 cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusura